maze iminsi nishyuzwa n'abantu uyu mugabo bakambwira batari ko kwavuze ku muherogwe wa mbere muri Afrika ariwe Aliko Dangote kubera icyo utavuga umuherogwe wa mbere muri kano karere kubera iki koko nangiro nacyo nabima nabitekerejeho nsanga na mpamvu nimwe tutagaruka ku mugabo witwa Mohammed Gulamabbas Dewji Dewji uyu ni umuherwe wa mbere muri kano karere kacu n'umunya Tanzania yavuze ku itariki 8 Gicurasi umwaka w'1975 n'umunyemari wo muri Tanzania akaba yarahoze ari umunyapolitiki niwe nyiri MeTL Group ikigo cyo muri Tanzania gikubiyemo ibindi byinshi by'ubucuruzi n'ishoramari cyashinzwe na sumubyara mu myaka za 70. Dewji yabaye umudepite mu nteko ishinga amategeko ya Tanzania ku iturufu ry'ishyaka rya Chama Cha Mapinduzi kuva muri 2005 kugeza muri 2015 yarahagarara umujyi wa Singida. Muri uyu mwaka wa 2020 umutungo we ubarirwa kuri miliyari imwe na miliyoni 500 z'amadolari y'Amerika. N'umuherwe ibi ngibi bimugira umuntu wa 16 ukize kurusha abandi muri Afurika n'umuherwe ukiri muto kurusha abandi ku mugabane wa Afurika akaba uw'igihumbi 335 mu rutonde rw'abakire b'isi. Ibaze ubaza abakire 334 abaherwe ugahera kuri ba Bill Gates, ba Jeff Bezos, ba Mark Zuckerberg ugatondeka ukabara abaherwe 334 uwa 35 ni Dewji uw'igihumbi 335 ni Dewji niwe munyatanzania wa mbere wagaragaye muri Forbes magazine muri 2013 mu mwaka yashimuswe ryarira muri 2018 nibyo nibwo yashimuswe muri 2018 yashimuswe n'abagabo bitwaje imbunda hari ku itariki 11 Ukwakira bamukuye hanze y'ahantu kuri hoteli iherereye Dar es Salaam aho yari agiye gukora siporo bivugwa ko bamushimuse babanje kurasa amasasu mu kirere mbere yo kumushimuta bakamujyana nubwo ari umukire ku rwego rwo hejuru bivuga ko atajya agendana abashinzwe umutekano ndetse ngo yari yagiye muri gym kuri iyi hoteli yitwaye rwose mu gitondo aza guhita ashimutwa abantu 20 bari bamaze gutabwa muri yombi bakekwa uruhare mu ishimutwa ry'uyu muherogwe nyuma yaho gato yari umuryango we wahamagaje ikiganiro n'itangazamakuru aho wemereye kuzishyira umuntu uzatanga amakuru yari gutuma Dewji aboneka akayabo ka miliyari y'amashiringi ya Tanzania agana rwose saa 8:30 ku itariki 20 Ukwakira mu gicuku rwose Dewji yahamagaye umuryango we avuga ko yarekuwe n'abari bamushimuse bakaba baramusize ku kibuga cya Jim Kana ndetse bikavuga ko abamushimuse bashakaga amafaranga ariko ngo yamaze igihe kinini ari kubabwira ati mushaka amafaranga ngahe bakagira ubwoba bwo kuyavuga ko ngo yabonaga bafite ubwoba cyane. Dewji yavuze ko abari bamushimuse bavugaga ururimi rwo muri Afurika y'Epfo. Hanyuma ikindi wamenya kuri Dewji yaravuze ati njye niteguye kurekura miliyoni 10 z'amadolari y'Amerika nigarurira imigabane ingana na 51% mu ikipe y'umupira w'amaguru ya Simba Sports Club iyi ngiyo muri Tanzania. Ubungubu niwe muherwe wa Simba, ubungubu niwe ufashe Simba mu ntoki ze, niwe ufitemo imigabane myinshi. Dewji yigeze no kujya muri politike nubwo ubu bukire ariko abufite ntabwo yabuvukanye kabisa. Ni umwana wa kabiri mu bana batandatu ba Gulamabbas Dewji na Zubeda Dewji na abayisilamu b'abashiya abakurambere babo baturutse muri Gujarat mu Buhinde mu mpera z'imyaka 1800 bari bagiye gukora ubucuruzi muri Afurika y'Iburasirazuba. Ubwo Dewji yavukaga umuryango we wari ukibayeho ubuzima buciriritse
yavukiye mu nzibyondo n'umucanga babagamo rwose mu bufasha bw'umubyaza wari umuturanyi wabo. Ubwo yatangiraga ishuri, se yari yaramaze gufata iduka ry'umuryango arihinduramo ikigo gitumiza kikanohereza hanze ibicuruzo. Amashuri abanza Dewji yigiye Arusha mu ishuri ribanza rya Arusha, akomereza yisumbuye muri International School of Tanganyika I Dar es Salaam n'ubundi. Mu mwaka w'1992 se yamwandikishije mu ishuri rya Arnold Palmer Golf Academy riri mu mujyi wa Orlando muri Florida muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyuma ajya kurangiriza umwaka wa nyuma w'amashuri yisumbuye muri Saddle Brook High School muri New Jersey. Dewji yakomeje amasomo muri kaminuza ya Georgetown muri Washington DC. Akura impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bijyanye na business mpuzamahanga n'imari ndetse yanahize teoloji. 2001 Dewji yashyingiranywe na Saira, umukunzi we bamenyanye mu mashuri yisumbuye, babyaranye abana batatu. Umuryango wa Dewji utuye hari I Dar es Salaam muri Tanzania. Avugwaho kuba yaratumye umutungo we uva kuri miliyoni 30 z'amadolari ukagera kuri miliyari imwe n'igice kuva mu mwaka w'1999 kugeza muri 2018. Ibaze na myaka 20 irimo abageze kuri ibi bintu. Mu gushyingo muri 2015 Dewji yemejwe nk'umuntu w'umwaka wa Forbes Africa. Ubwo yafataga ijambo igihembo yagituye urubyiruko rwo muri Tanzania. Dewji anaba mu bikorwa byo gufasha. Yashinze fondasiyo yitwa MeTL Foundation muri 2014, afite intego yo gukura abaturage ba Tanzania mu bukene bukabije n'imibereho mubi. Ibikorwa bye byo gufasha byagiye byibanda mu burezi, ubuvuzi, mu mishinga iteza imbere abaturage hirya no hino muri Tanzania. Akaba yarashoye miliyoni zisaga 3 z'amadolari ya Amerika kuri iyo mishinga, bivuga ko yagiye ihindura ubuzima bw'Abanyatanzania. Ariyo nangwe mateka ya Dewji. Nakuntu uyu muntu yaba adafite amagambo yahindura ubuzima, nawe uri kumva inzu y'ibitabo none ahangaha yahindura ubuzima bwawe. Uyu mugabo yigeze kuvuga ngo buri gihe insinzi izahora igera kuri babandi bakora cyane. Umuntu wese ukora cyane azabigeraho. Gukora cyane rero ni rwo rufunguzo. Hanyuma navuze ngo ntabwo ushobora guha agaciro ibyo wagezeho mu gihe bitakuvunnye. Yitwa Dewji. Yaravuze ngo ntabwo ari umusaruro w'ibikubaho, ahubwo ni umusaruro w'ibyemezo ufata. Wowe ntabwo uri umusaruro w'ibikubaho, ahubwo uri umusaruro w'ibyemezo ufata. Nibyo mbabwira ngo ubuzima ni 20% by'ibikubaho na 80% by'uburyo ubyitwaramo. Ntabwo uri umusaruro w'iyo 20% by'ibikubaho, ahubwo uri umusaruro wa 80% by'uburyo ubyitwaramo. Yaravuze ngo ibintu bijyana cyane mu buzima nibyo bitanga ubuzima buryohereye. Ibintu bibabaza, ibintu bishaririye mu buzima nibyo bitanga ubuzima buryohereye. Na minsi ishize twize ko ibintu biryohera cyane ari byo bituma ubuzima buryana. Hari umugabo wigeze kuvuga ngo ibinezeza cyane nibyo bitera umubabaro ukomeye. Uzareba ibintu bishimisha abantu, bituma abantu banezerwa, akenshi nibyo bitera umubabaro ukomeye. Ibintu biryohera nibyo byica. Ibintu biryohera kanwa, isukari, ibinyama, ibintu byinshi biryoha nibyo bitera ubuzima akaga. Ariko ibintu bisharira cyane nibyo bituma ubuzima buryoha. Uzarebe n'imiti ibisharira. Gukora siporo birasharira ariko bituma ubuzima buryoha. Ibi ni nko kukubwira ngo ibintu bivunanye nibyo bituma ubuzima buryoha. Guhangayika, kwiyuha kuya, kuvunika nibyo bishobora gutuma ubaho neza. Ubuzima ni bugufi cyane ku buryo nta mwanya wo gukererezwa n'abantu batagize uruhare mu mikurire yawe ufite. Umuntu utazi uburyo wakuzemo aragutesha umwanya gute? Araguhangayikisha gute? Umuntu wese wakubonye ukuze n'akagutesha igihe. Nakagutegeka ukuntu ubaho ubuzima bwawe, ujye umubwira uti wambonye nkuze. Niba adashoboye kukwakira uko nguko, azaguha umwanya wikomereza ubuzima. MeTL nawe yashimangiye rya jambo ngo kura abantu babi mu buzima bwawe. Ntukemerere imyumvire y'abantu babi kugira ingaruka ku migambi yawe. Yaranavuze ngo niba ushaka kuva ku rwego rumwe ukagera ku rundi,
shakisha uburyo ugaragirwa n'abantu bakurusha imano bazi guhiga kukurusha. Dewji yaravuze ngo ejo hazaza hawe ntabwo hagendwa n'ubuzima bwawe bwa none, ahubwo hagerwa n'ibyemezo ufatira ubuzima bwawe uyu munsi. Ushobora kuba ufite ubuzima nonaha neza, ufite ubuzima bwiza, ariko ibyemezo ufata uyu munsi bikaba byatuma ejo hazaza hawe haba habi. Ya ejo hazaza koko ntabwo hagendwa n'ubuzima ubayeho uyu munsi, ahubwo hagerwa n'ibyemezo ufatira ubuzima bwawe uyu munsi. Dewji yaravuze ngo iyo ubasha kwemera uruhare rwawe mu makosa nibwo ubasha kuyakuramo isomo ubuzima bugakomeza. Iyo utemera amakosa nta n'isomo wayakuramo. Hanyuma yaravuze ngo kwihangana ni rwo rufunguzo rw'intumbero. Yaranavuze ngo abantu benshi cyane ni abahanga mu gutegura ariko bakaba baswa mu gushyira mu bikorwa. Abenshi kuri iyi si bapfana imishinga. Ikuzimu niho hantu hari imishinga myinshi itarashyirwa mu bikorwa, itarigeze inashyirwa mu bikorwa, itaranamenyekanye kubera ko abantu barayipfana. Imishinga myinshi ipfira mu makaye cyangwa se igapfira mu mitwe ya ba nyirayo. Abantu benshi rero cyane ni abahanga mu gutegura ariko bakaba baswa mu gushyira mu bikorwa. Dewji yaravuze ngo Imana niguha umugisha mu bukungu bwawe nuzazamura imibereho yawe gusa, uzazamure n'imibereho y'abandi, uzamura amahame yawe yo gutanga. Yaravuze ngo niba hari ikintu nicuza cyane mu buzima ni igihe nabashije kubona umwanya wo kuba hafi y'umuryango wanjye. Yitwa Dewji. Burya amafaranga nakaguhake ngo kwibagize umuryango usanga uhugiye mu gushakisha cash, ubuze umwanya wo kuba uri kumwe n'umuryango wawe. Yigeze kubabwira igitabo cy'umunya Australia witwa Bronwaya, yigeze kuvuga ngo hari ibintu bitanu abantu bicuza mbere yo gupfa. Uyu mugore akirangiza amashuri ye yahawe akazi mu bitaro akajya yita ku barwayi bashigaje iminsi mike ngo bapfe. Bronwaya rero yakoze ubushakashatsi aganiriza abo bantu bose babaga bashigaje igihe gito ngo bapfe, abakuramo igitabo yise ngo Five Regrets of Dying, ibintu bitanu abantu bicuza mbere yo gupfa. Muri ibyo bitanu harimo iki ngiki Dewji yavuze: kutabasha kubona umwanya wo kuba uri kumwe n'umuryango wawe ni kimwe mu bintu abantu bicuza mbere yo gupfa. Ikindi Bronwaya yavuze bicuza no kudakurikira inzozi zawe no kutaba umunyakuri ku buzima bwawe ngo urashaka kwemeza abantu, kutabasha kwishima nk'amahitamo no kwirengagiza inshuti za kera. Ibi byose ni bimwe mu bintu ngo abantu bicuza iyo bari hafi kwitaba Imana. Reka nugarukire kuri Dewji. Yaravuze ngo mfite inzozi ko Afurika izaba imwe, umuntu akajya ava mu majyaruguru akagera mu majyepfo nta mupaka yisanzuye, ubuhahirane bukabaho mu bwisanzure. Yaranavuze ngo guhanga udushya no gukora itandukaniro nibyo bintu bishobora kuzamura umucuruzi mu buryo bwihuse. Ni nawe wavuze ngo kubaka icyizere bisaba igihe n'imbaraga ariko kugisenya biba mu kanya nk'ako guhumbya. Iyo ufitiwe icyizere urakura ukarenga akazitiro ko kurwanirira ibintu by'ibanze, ariko iyo udafitiwe icyizere uhora urwanirira ibintu by'ibanze mu buzima ntabwo ukura kubera ko nta cyizere abantu bakugirira. Iyo ufitiwe icyizere abantu barakuzamura ukarenga akazitiro ko kurwanirira besoin primaire, iby'ibanze mu buzima, ibyo kurya, ibyo kwambara, aho kuryama. Iyo ufitiwe icyizere rero abantu barakuzamura ukazamuka ukajya ku rwego urugamba rw'ubuzima urwerekeza mu gushaka ibyisumbuyeho, ariko iyo nta cyizere abantu bagufitiye ntabwo ukura. Mu magambo yose Dewji yavuze nasoreza kuri aya ngaya, yaravuze ngo umuvuduko w'iterambere ryawe ntacyo utwaye, igihe cyose ugikomeje urugendo uko waba ugenda gahoro kose ntacyo bitwaye, ikibi no guhagarara. Nibyo mara mbabwira ngo igitonyanga gitobora ibuye atari imbaraga gikoresheje ahubwo ari uguhozaho. Nukagaye umuntu ugenda gahoro uzagaye umuntu wahagaze. Yaravuze ngo nizera ko inzozi zose zishobora kuba impamo niba ufite ubushake, ukaba ufite kwihangana, ukaba ufite n'ubutwari bwo kurwanirira inzozi zawe uzabigeraho. Mu magambo yose Dewji yavuze reka nsoreze kuri iri, yaravuze ngo ibihe byose unyuramo byaba byiza cyangwa bibi bigira ikintu bikwigisha. Burya ubuzima wanyuzemo mu bihe byashize nibwo bugena ubuzima uri kubamo uyu munsi.
ibyemezo ufata uyu munsi nibyo bizagena ubuzima uzaba mejo hazaza.